nongeye kugusuhuza ngira nti amahoro Imana abaye nawe. Ni muri ya gahunda yacu rero yo kukubera aho utari mu gihe ufite gahunda yo kugura cyangwa kugurisha imitungo itimukanwa, haba amazu, ibibanza, amasambu n'ibindi. Uyu munsi rero tukubere mu karere ka Bugesera, murenge wa Nyamata, ahazwi nka kariyeri. Niho tuje kureba inzu tujye gushyira ku isoko. Ni inzu ifite ibyumba bitatu, salo ndetse ikagira na dushe mu nzu ndetse na tuwaleti. Karitsiye rero irimo, ngira ngo amaze kubona ubwiza bwayo, ni ahantu heza wakwishimira gutura. Ibikorwa remezo byose birahari: umuriro, amazi, umuhanda, mbega kuhagera ntabwo bigoye. Urabona rwose ni ahantu heza heza wakwishimira gutura. Inzu rero ni iyi ngiyi uri kubona, iri mu kibanza gifite metero kare 520. Urabona ko ifite ikibanza cyiza kandi kinini nk'uko uri kubibona. Inzu rero ni iyi ngiyi, urabona rwose ni inzu iburaho ibintu bikeya kugira ngo yuzure, ubundi nawe ukagira inzu yawe yo kubamo. Aha ni ku ruhande rw'inyuma mu gikari nk'uko uri kubibona. Ikagira igikoni, igikoni cyayo ni iki ngiki. Mwena kubwira ko umuriro uhari, ipoto ngiyo uri kuyibona n'umuriro kandi urimo. Aho hose harimo kuko metero kare 520, kiba ari ikibanza kinini. Urabona aba n'abaturanyi bawe mu gihe uzabafasha umwanzuro kuhagura. Ahantu rero hagurishwa amafaranga makeya, 13 miliyoni niyo mafaranga makeya hano hantu hagurishwa. Duhamagare kuri 07788584415 kuri wowe ushaka kugura hano hantu. Ni ahantu heza wakwishimira gutura muri karitsiye nziza nk'uko uri gukomeza kugenda ubikurikirana. Ngaho mukomeze kugira ibihe byiza.